kiriya gihe umuntu ukuntu ngenye nakibonaga cyari gihe cyo bashakaga urebye leta ririho yashakaga ko abantu ba bagerageza babakanguriraga kwangana bagakangurira abantu kwereka ko atari umwe nibwo batangiye kuvuga cyane ibintu ngo umuntu ni inzoka bamwe ni inzoka ngo udafite izuru ryajyamo intoki eshatu ntabwo ari umunyarwanda nta gaciro afite mu Rwanda ese icyo gihe cyari igihe navuga ngo cy'umwijima cy'ubugome bwinshi cyane hariho agace kari gatuye inyuma y'iwacu hari muri segiteri imwe ariko hari agace kari gatuwe n'abahutanu bita kagoma n'ahantu bitazanganwa na kiganwa ni hari hafi aho ngaho ariko ho hari ahantu hatuwe cyane n'abahutu rero ugasanga bakanguriraga n'abagenzi babo batabyumva kubereka ko twebwe imiryango yacu atari abantu kubereka ko nta gaciro dufite mbese kugerageza icyo navuga mu magambo make byari nko gutesha agaciro abatutsi nicyo cyakorwaga muri kiriya gihe